Haleluya, haleluya, aleluya. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo, izina rifite ubutware, izina rifite ubushobozi. Nshimye Imana cyane kuba yongeye kumpa umwanya n'uburyo bwo kugira ngo nongere mbashe kuganira namwe ijambo ry'Imana. Amazina ni yayandi, ni Bibiane Manishimwe, mbahaye mwese ikaze kuri Bibiane TV. Mbere yuko rongera byinshi mvuga, ni munyemere dusenge Imana Data ishobora byose, kugira ngo tuyicire bugufi icyubahiro, twibuke ko ari icyayo, tukiyihereze kandi n'ikidushakaho uko bwije n'uko bukeye. Data, mu izina rya Yesu Kristo, izina rifite ubutware, izina rifite ubushobozi, duciye bugufi tuje ku birenge byawe kugira ngo twejeshe amaraso y'umwana wawe Yesu Kristo. Turakwinginze kugira ngo ubane natwe, kugira ngo udushoboze byose, uduhe za mbaraga zidushoboza byose. Tugiye kuvuga ijambo ryawe Data, ntacyo twakwishoboza. Turakwinginze kugira ngo udutange imbere, uduhe gutekereza, uduhe kuvuga, uduhe kuyoborwa nawe muri byose. Dusengeye kandi abantu bagiye kumva iri jambo kugira ngo ubane nabo, ribaherekeze mu buzima bwabo bwose kandi ribahindure icyaremwe gishya mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nifuje ko uyu munsi tuganira ijambo rivuga ngo wasize iki igihe wiyemeje gukurikira Yesu Kristo. Turabizi neza gukurikira Yesu Kristo ni ukugenda mu buzima bushya, ni uguhinduka icyaremwe gishya. Uwiyemeje gukurikira Kristo wese ntago aguma kugenda nk'uko yagendaga, ahinduka mushya rwose. Iyo rero Kristo amaze kuguhamagara, araguhamagara nyine, hari ibyo ugomba kuvamo, hari ibyo ugomba gusiga inyuma, ugasingira ibiri imbere. Ni muri urwo rwego rero tubona ingero zitandukanye z'abagiye bahamagarwa. Ntawe uhamagarwa ngo agumye kwifata uko yari ari, ntawe uhamagarwa ngo agume kugendana nabo yagendanaga nabo. Iteka ryose ijambo ry'Imana riguvana hamwe rikagushyira ahandi. Uyu munsi wa none rero ndibaza nanjye nkubaza ngo wasize iki igihe Yesu Kristo aguhamagaye ukemeza kumukurikira. Uyu munsi kavuga kuri umwana w'Imana, nagira ngo isuzume nanjye nisuzume. Ijambo ry'Imana niryo rivuga ngo siga byose umukurikire, siga byose ukurikire Yesu Kristo. Yesu rero aravuga ati ushaka kunkurikira wese niyiyange ubwe, maze afata umusaraba we ankurikire. Ukunda ubugingo bwe kandi uwo nguwo azabubura, ariko utita ku bugingo bwe kubera Yesu Kristo, uwo nguwo ni we uzabukiza, uwo nguwo ni we uzaburokora. Kandi ati niba njye baranyanze, uwo ni Yesu Kristo, umwigishwa ntaruta umwigisha, nta kabuza namwe bazabanga, nta mugaragu waruta shebuja. Ni byiza yuko twiyemeza gukurikira Yesu Kristo tuza amakuru yose y'urugendo, tutagenda nk'abatazi iyo bajya, tutagenda nk'abadafite amakuru, tutarwana nk'abadafite amakuru. Duhamagarirwa kuba abasirikare beza ba Yesu Kristo. Umusirikare rero mwiza wa Yesu Kristo agomba kugira uburyo agenda, agomba kuba yambaye yikwije kugira ngo abashe guhangana n'imitego ya Sekibi, imitego ya Satani. Ubaye utambaye intwaro zose z'umwuka ntago wabasha gutsinda urugamba. Nagira ngo mbibutse yuko turahamagarirwa kujya ku rugamba, urugamba hagati y'Imana na Satani, hagati ya Kristo na Satani. Urahera rero mu ruhe ruhande. Uruhande rwa Satani ni ukugenda abantu bidegembya, yo ntacyo wigomwa, ntacyo wivutsa, oya, ni ukugenda byose, ni ukugenda mu nzira yagutse, ni ukugenda mu nzira y'igihoge. Nyamara gukurikira Yesu Kristo byo bisaba kwigomwa, bisabwa kwiyanga, kwibabaza, kutita ku by'isi, ukabizinukwa rwose. Reka rero dukomeze. Mbese ubundi umugenga w'isi ninde? Turamuzi se, umugenga w'isi ni Satani. Ibyo turabisanga muri Yohana ibice 12 umurongo wa 30. Si ibyo gusa, mu Befeso 6:10 batubwira ko abanzi turwana nabo si abantu,
ahubwo n'abagenga b'iyi si y'umwijima. Niba rero uri kurwana na Satani n'abambari be, Satani ntazaguha agahenge bibaho. Niyo mpamvu abana b'Imana by'ukuri bahora ku ntambara, bahora mu rugamba, ariko batsindishirizwa byose na Kristo ubaha imbaraga. Uyu munsi wa none rero nagira ngo wisuzume nanjye nisuzume. Niba uvuga kuri umwana w'Imana, Yesu akaba yarasize atubwiye yuko isi ubwo yamwanze natwe izatwanga. Uyu munsi ukaba ukomerwa amashyi aho unyuze hose witwa umwana w'Imana. Nagira ngo ubanze uhagarare gato wibaze, umenye neza niba umwami Yesu Kristo ari we mwami wawe, cyangwa se ufite undi mwami winjiye muri wowe, akaba ari we wayobotse, akaba ari we mutware wawe. Kuko abo ngabo nibo bakomerwa amashyi n'isi. Isi ntishobora gukunda umwana w'Imana, kuko isi ikunda ikiri cyayo. Niba rero tutaraba isi, turaba ijuru. Ijuru rero ntabwo rijya rikundwa n'isi n'abayo. Uko niko bimeze, uko niko kuri. Niba uri umwana w'Imana rero, uri umusirikare nyawe wa Kristo, bivuze ko uri mu rugamba urarasana na Satani n'abambari be. Ni gute abo bambari be, Satani n'abambari be bahindukira bakaguhimbaza? Ni gute abo ba Satani n'abambari be bahindukira bakagukomera amashyi aho unyuze hose, bakagusasira ibishura ngo utambuke ukorera Imana? Ese ni iyihe Mana yihe? Ni Imana yaremye ijuru n'isi? Yohereje Yesu Kristo ku isi ngo aducungure? Byibaze, nanjye mbyibaze. Kuko Yesu yasize atweretse inzira tugomba kunyuramo, atubwira neza yeruye n'ibyo tuzahuramo nayo, atubwira yuko niduhamye ikirenge aho yagihamije, isi itazabura kutwanga. None wowe urakomerwa amashyi, none wowe uravugirizwa impundu, none wowe ni wowe cyitegererezo cy'abisi, ni wowe ufite ubutunzi. Kandi tuzi ko mu byo Satani ashukisha abisi harimo ubutunzi, harimo icyubahiro, harimo igikundiro. Yesu Kristo, uyu munsi bamusasiye ibishura, bamusasiye amashami y'imikindo ngo agende akandagiraho, bamurata, bamuhimbaza. Ariko ryari intangiriro yo kubabazwa kwe. Uyu munsi wa none rero, ntago isi izigera idukunda, ntago isi izigera idukomera amashyi, igihe cyose turi abana b'Imana by'ukuri koko. Ntago bishoboka. Uyu munsi rero nagira ngo wibaze neza, wisuzume, umenye ngo harya nasize iki. Yesu arongera akatubwira ati, siga byose unkurikire. Wasize iki? Wasize iki? Mbese uracyagendana n'inshuti wagendanaga nazo? Mbese uracyari kumwe n'abavandimwe uko byari bisanzwe na mbere y'uko ukurikira Kristo? Icyo ni igihamya cy'uko ntabwo wigeze ugira aho uva n'aho ugera. Icya mbere, ijambo ry'Imana riratubwira ngo mwitandukanye, muve muri ba bandi. Igihe rero kwitandukanya byakunaniye, igihe ukiri mu kigare cyabo n'ubundi mwagendanaga, nta Mana iri muri wowe. Aho Yesu Kristo yageze habaho kwitandukanya, habaho kwitandukanya. Ikibi kikuvaho, ikibi kiraguhunga, na uko ni kugerageza kugihunga. Niba rero ukigendana n'ababi, niba ukigendana n'abagira nabi, niba ukicara mu nteko y'abaneguranyi, ntahurava, ntahuragera. Subira inyuma, ubanze wiyambure byose, ubanze ucagagure iyo migozi Satani atubohesha yo gukunda isi n'ibyayo. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ukunda isi n'ibyayo, ukunda Data wa twese ntikuba kuri muri we. Kunda Imana kuruta byose, kandi nibyo, Imana ituye muri wowe, isi irakwanga. Imana ituye muri wowe, abavandimwe barakwanga. Imana ituye muri wowe, inshuti zikuvaho, ukabona izindi nshuti nshyashya muri Kristo. None za nshuti zose, za zindi zose mwakoranaga amabi yose, ziracyakururukana nawe, ntahurava, ntahuragera.
yo ubwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Birasaba kwiyanga, birasaba kwangwa na bose, kwitandukanya. Aho ngaho niho bikomereye, aho ngaho niho bigoraniye. Ukunda Yesu Kristo arashaka ko amukunda wenyine akamurutisha byose. Ukunda abavandimwe be kurenza uko akunda Yesu Kristo, uwo ngo ntakwiye kubuwe. Ukunda inshuti kurenza uko akunda Yesu Kristo, ntago wakwiye kwitwa. Ukunda umugabo, ukunda umugore, ukunda abana, ukunda inshuti, ukunda abavandimwe, ukunda abafamiliye kuruta uko akunda Kristo, uwo ngo rwose ntakwiye kubuwe. Ntabwo bishoboka. Birasaba kumaramaza, ukiyanga, za nshuti mbi ukazirekura. Nibyo koko biragoye, ariko niba zitaguteza imbere muri uru rugendo rujya mu ijuru, rekura, rekura. Nubwo bigoye uribaza uti nzabaho nte, oya, rekura. Umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Umukiranutsi nta kindi kimubeshaho, abeshwaho no kwizera Yesu Kristo. Siga byose umukurikire. Ariko wiyemeje gukurikira Yesu Kristo, wiyemeje gusiga byose, gusiga byose, nagira ngo iryo jambo ryumve. Bivuze iki? Bivuze wowe mugabo, siga byose uhereye ku mugore wawe. Ntabwo ari ukubata, ahubwo hindura imyumvire n'imitekerereze yawe. Byanga bikunda, imitekerereze yawe irahinduka mishya, imigenzereze yawe irahinduka mishya, ibyagushimishaga birahinduka. Niba washimishwaga no kujya muri night club, birahinduka. Niba washimishwaga no kujya kureba umupira w'amaguru, birahinduka. Entertainment zawe zirahinduka. Urahindukira wese, kandi urabicyaremwe gishya muri Kristo Yesu Kristo. Iyo usize byose rero, uhinduka icyaremwe gishya. Ibya kera byose biba bishize. Utavutse bundi bushya, ntashobora kuzaryinjiramo. Ndavuga ijuru ryabe. Igihe rero uzaba uhisemo kwitandukanya n'ibibi, igihe uzaba uhisemo kwitandukanya n'ababi, uzangwa, uzatukwa, uzatotezwa. Ariko humura, Imana izazi bane nawe, Imana izazi kube hafi, Imana izazi gushoboza, Imana izakwishimira, kandi niyo izakurinda. Hari iterabwoba rimwe rizakujyaho, rimwe na rimwe bagukangishe no gupfa, ariko humura, urarinzwe. Urinzwe n'umwami w'abami, urinzwe n'ushobora byose, urinzwe n'umwami ukomeye, igihangange, igitangaza. Imana ikomeye cyane, niyo ikurinze. Humura. Uko imisozi igose Yerusalemu, ni ko Uwiteka arinze abantu be. Ariko si abo bantu be, bamaze kwitandukanya n'isi, bamaze kwitandukanya n'ibitavuga Imana, bamaze kwitandukanya n'abandi bose bahimbaza Satani mu migenzereze yabo, bahimbaza Satani mu mico n'imyifatire yabo, babandi bahora mu nteko z'abaneguranye, bamaze kwitandukanya nabo, babasinze, wamaze kwitandukanya nabo, babasambanye, wamaze kwitandukanya nabo, babicanye, wamaze kwitandukanya nabo. Oh, bwicanye buhera no mu ntekerezo, ntabwo ari ugukora gusa. Yesu yaravuze ngo sinigeze nza gukuraho amategeko n'ibyahanuwe, ahubwo naje kuyasohoza. Ariho yahera avuga ngo mwumvise ngo ntukice, ariko njye ndakubwiye ngo nureba na mwene so ukamubwira ngo gicucu, uzaba amaze guhinduka umwicanyi. Mwumvise ngo ntuzasambane, ariko njye ndababwiye ngo nureba umugore mugenza ukamwifuza, uzaba amaze gusambana. Yesu Kristo yaje kunonosora amategeko rwose, arashaka yuko turandura icyaha muri twe duhereye mu ntekerezo. Icyaha gihera mu ntekerezo, kigasorezwa mu bikorwa. Imana idufashe, idufashe ku bwaza mbaraga yadusezeranyije. Turandure icyaha muri twe n'imizi yacyo, tukirandure mu ntekerezo, tukirandure mu buryo bwose muri twe.
tuyoborwe n'umwuka wera, kuko abayoborwa n'umwuka wera bose abo ngabo nibo bana b'Imana, kandi nibo koko umwuka wera aho yageze aremeza aramurika icyaha kigahunga. Umwuka wera aho yageze ibintu bihinduka bishya, abantu barahindukira, ibya kera bikaba bishize. Mwuka wera aho yageze ni uba umwigisha, mwuka wera aho yageze ni umara ubwoba abamwakiriye bagahamya. Ndagusabira kugira ngo umwuka wera atahe muri wowe, hanyuma byose bihinduke bishya. Abana b'Imana abo ngabo ngo ntago babyawe kubw'amaraso n'umubiri, hoya, ahubwo babyawe kubw'amazi n'amaraso ya Yesu Kristo arangije abakomeresha za mbaraga ze, ari we mwuka wera. Yesu Kristo ajya gusubira mu ijuru, yasize adusezeranyije imbaraga z'umwuka wera, adusezeranya ko tutagomba gutirimuka i Yerusalemu tutarahabwa ibyasezeranyijwe. Ibyasezeranyijwe rero ari wo mwuka wera. Amaze kuboneka buzujwe umwuka wera, batangira kuvuga indimi nshya, batangira guhamya, abari bafite ubwoba burashira, abari bafite impungenge zirarangira. Hanyuma urugero ni Petero. Petero wihakanye Yesu, amaze kuzuzwa umwuka wera ibintu byahindutse bishya, aratangira ati uwo Yesu mwishe ni we ukoze ibimureba, ni we uduhaye izi mbaraga, ni we uduhaye gushira amanga gutya. Mwuka wera ni we uri kudukoresha. Mwitangara mugira ngo twasinze, mwuka wera aho yageze, kuko ibintu byose bihinduka bishya. Habaho itandukaniro ry'abana b'Imana n'abatari bo, imigenzereze yabo itandukana n'iyawe we wakiriye umwuka wera. Niyo mpamvu abisi bakubona nk'umusazi, niyo mpamvu abisi bakubona nk'umusinzi. Niba utaragera ku rugero abisi bakubona nk'umusazi, niba utaragera ku rugero abisi bakubona nk'umusinzi, niba utaragera ku rugero abisi bagutuka ko wahanzweho na roho mbi, ntabwo umwuka wera rwose arakuzuramo. Saba umwuka wera kuzure agushoboze byose. Nutotezwa ukitwa gukorera Satani, nutotezwa ukitwa yuko wasinze, nutotezwa ukitwa yuko wasaze, icyo gihe uzaba umaze gushyira itandukaniro ryawe hagati yawe n'abisi, kuko hari icyo batandukanya, kuko wahindutse icyaremwe gishya. Amaso yabo arakubona nk'uwasaze, ariko nawe urababona ukundi, urababona mu isayo y'ibyaha. Nta kindi wakora usibye babwiriza, nta kindi wakora, kuko ntiwagira amahoro utari wabahamiriza. Imbaraga z'umwuka wera iyo zakugezemo, wuzura imbaraga zo guhamya, wuzura imbaraga zo guhamya, uratangira ukarizwa n'abanyabyaha, ukumva udashobora gutuza utababwiye ubutumwa bwiza bw'agakiza bwa Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana muri Ezekiyeli ibice bitatu umurongo wa 18 niho hari ijambo rivuga ngo nimburira umunyabyaha nkamubwira ko agiye gupfa, wowe ntumuburire, waramenye ukuri, uwo munyabyaha azapfa azize icyaha cye. Icyakora wowe nzakuryoza amaraso ye. Nyamara numuburira akanga kumva, akanga kwihana, uzaba ukarabye amaraso ye, ntuzayabazwa. Uyu munsi wa none turashishikaye, turinginga umwuka wera kugira ngo agende akore ku mitima y'abanyabyaha bose, bakizwe, bakire agakiza, bahinduke, bahindukirire Kristo, ababere umugenga, abazanire impinduka mu buzima bwabo, abahindure bashya, abahindure bashya, abuzuze imbaraga ze zibashoboza byose. Imana itugirire neza. Ni mwitandukanye, ni ku Uwiteka avuga. Ni muve hagati ya babandi. Dusome. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye ab'i Korinto ibice bitandatu umurongo wa 17 haravuze ngo nuko muve hagati ya babandi
mwitandukanye, niko Uwiteka avuga. Kandi ntimugakore ku kintu gihumanye, nanjye nzabakira. Kwitandukanya rero niho urwango ruzamukira. Icyakora muhumure, nimuhumure, nimuhumure. Ntimuzapfa ahubwo muzarama kugira ngo muvuge imirimo n'ibitangaza by'Uhoraho. Nimuhumure, murarinzwe, ni ku Uwiteka ababwira. Zaburi ya 17, umurongo wa 8. Kandi ngo nta gasatsi ko ku mutwe wanyu kazagira icyo kaba. Ko niko dusoma mu butumwa bwiza bwa Luka umutwe wa 21, umurongo wa 18. Haravuze ngo kandi ngo nta gasatsi na kamwe ko ku mutwe wanyu kazagira icyo kaba. Muhumure, murarinzwe, murarinzwe, murinzwe n'Uwiteka. Icyama akabahisha mu mababa ye. Igihe cyose mukora ibyo gukiranuka, nimuhumure. Uwiteka arabishimiye, kandi n'umugenga wa byose, n'umutegetsi w'abategetsi, n'Imana ikomeye, n'igihome kirekire kigukingiye. Humura, hamenya ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ububwira batamuzi babuhindukirire, baba bigishwa nyakuri ba Yesu Kristo. Kandi ijambo rirambwira ngo muzabigishwa banjye by'ukuri nimuguma mu ijambo ryanjye. Kandi aho niho muzamenyera ukuri, kuri guhere ko kuba batura ububata bwose. Ntabwo rero twahawe umwuka w'ubwoba udusubiza mu bubata, hoya, ahubwo twahawe umwuka udufasha kwibohora ububata bwose, tugasigara gusa turi imbata za Yesu Kristo. Mukomere rero, muhumure, nimwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhangara imitego ya Satani. Abanzi turwana ntabwo ari abantu, n'abagenga b'isi y'umwijima. Nta kindi cyadushoboza kubatsinda usibye kwambara intwaro zose z'Imana. Tugatwara izo ntwaro zose duhereye ku kuri. Abefeso 6:10 kugera ku wa 18. Tugende twambara intwaro zose kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani mu izina rya Yesu Kristo. Nimuhumure, murarinzwe, nimuhumure, mukomere. Yesu ari hafi kugaruka gutwara itorero rye, kandi abo yitoranirije, abo ngabo arabarinze, abo ngabo ntacyabavunura mu kiganza cye, abo ngabo barinzwe nk'imboni y'ijisho ry'Uwiteka. Abo ngabo abahishe mu mababa ye, abo ngabo nta gasatsi ko ku mutwe wabo gashobora kuvunika. Imana mwese ibahe umugisha. Nshoje nsengana namwe. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimye ko ari wowe uhamagara, ko ari wowe utora ugatoranya, ukatuvana hagati y'amagana y'abanyabyaha, ukatwimenyesha. Iyo umaze kutwimenyesha, uradukomeza, uduha za mbaraga zawe, ari wo Mwuka Wera zidukomeza. Izo mbaraga nizo zidushoboza byose, nizo ziduha guhamya. Ndinginze kugira ngo nk'uko watubwiye ko izo mbaraga ari nazo zemeza bisi by'ibyaha byabo, ndatuma izo mbaraga ku banyabyaha bose mu izina rya Yesu Kristo, ngo izo mbaraga zimurike aho zageze, umwijima urahunga, ubwoko bw'Imana bumenye ukuri, ukuri kuba bature mu izina rya Yesu Kristo. Bahere ko bakora iby'ubutwari, bahere ko bahamye, bahere ko bavuga ubutumwa bwiza bugere mu mahanga yose, kandi abizera ubwo butumwa bwiza babatizwe mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Byambaje mbyizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Yari Bibiane Manishimwe, umukozi w'Imana. Mu izina rya Yesu Kristo, mwese mbasabiye umugisha mwakurikiye iki kiganiro, mbasabiye umugisha mwebwe mwakurikiye ubu butumwa. Ndizera neza ntashidikanya ku Mwuka Wera abuherekeje kugira ngo bugire umumaro muri mwe, mu izina rya Yesu Kristo.
Amen. Amen.